Yes, kongeye kubasuza ndetse no kubaha ikaze mwe mwese mukurikiranye cyane Umutsindo TV yaba bari hanze y'igihugu ndetse n'abari mu gihugu. Tunabashimira uburyo mukomeje kutugaragariza ko mudukunda mutwitayeho. Nkabona kubwira ngo niba utarakora subscribe wakora subscribe kugira ngo amakuru yacu ajya kugeraho byihuse. Uyu munsi rero ni kuwa gatatu tariki ya 4 z'ukwezi kwa 9 2024. Yes, tutirero zacu zakadasoka. Reka makuru yacu tuyahere kuri iyi nkuru ivuga ko Yago yatorotse ubutabera kurikiranweho ibyaha biremereye. Dr. Murangira Bitsieri umuvugizi wa RIB kuri uyu wa gatatu Nzeri 2024 yavuze ko Nyarwaya Innocent uzwi ku izina rya Yago yahunze bitewe n'ibyaha akurikiranyweho. Yongeyeho kandi kuvuga ko ukuboko k'ubutabera naho kutagera ko abantu nka Yago bakorera ibyaha hanze baburirwa. Yago rero wari umaze iminsi atangaza ibintu byitandukanye ku mbuga nkoranyambaga ze, aho yavuze ko ahunze igihugu. Ati Rwanda nkunda cyane, ngunze na kwanga, ahubwo mpunze agatsiko kabashatse kunyica mu myaka inishize, nkataka ariko nawanyumvise n'umwe. Tariki rero ya 31 Kanama 2024 Yago yashyize ku muyoboro we wa YouTube video ndende itaravuzweho rumwe yumvikanaho n'urutonde rw'abantu bafitanye amakimbirane barimo abanyamakuru ndetse abahanzi n'ibindi byamamare bigiye bitandukanye. Dr. Murangira Bitsieri umuvugizi wa RIB yatangaje ko ubwo Yago yahungaga RIB yari yatangiye kumukurikiranaho ibyaha biremereye birimo kubiba amacakubiri ndetse n'ivanguramoko. Dr. Murangira rero akaba yagize ati nkuko showbiz ziriho ariko tuza kubona ko biri kugenda bifata indi ntera, aho batangiye kuzanamo amagambo ubona aganisha ku byaha, aganisha ukura amacakubiri, aganisha ku ngengabitekerezo. Yago yarahamagawe arabazwa. Yago yongera gushyira video hanze. Video yarimo amagambo wumva arimo amacakubiri aganisha ku macakubiri n'ivangura. Arabazwa, arakurikirana. Muri cya gihe rero ibimenyetso byegeranwaga nibwo twagiye twumva nawe aravuze ngo yarahunze. Yago ahunze rero yaragikurikiranwa cyangwa iperereza ku byo kuri ibyo ngibyo ryari ryararangiye? Ahunze yaragikurikiranwa nibyo, kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye nka biriya by'ivangura yavuze, yahise agenda. Dr. Yago yarakurikiranwe ibihe byaha cyangwa aracyakurikiranwe ibihe byaha? Yago ariko nawe aravuga ati ngewe mpunza agatsiko k'abantu bankoreye yicarubozo mu gihe cy'imyaka 4. Ni nkuko nawe afite kandi gatsiko. Nta kujya wumva avuga ngo big energy. Tariki 14 mu kwezi kwa 3 umwaka wa 2022 twakira ikirego cya Nyarwaya Innocent ari we Yago arega uzaba kiriho Cyprien ariwe Jihad. Niba wumva uri victime w'ikibazo runaka ariko ngo yagiye ataka ni mwamwumva gutaka ni kumwe bajya kuri social media urese ubutaka. Niba yarabegereye Yago ntabwo mwabonaga ko ibi bintu mushobora kuba mwabishakira igaruriro, kuko ndetse no bijyanye no kugenza icyaha mushobora no gukumira ko ibikorwa runaka bishobora kuba byageza mu cyaha? Yego, hari urundi rutonde ejo nakurikiranye ikiganiro cya Yago ndakireba cyose, ariko numva yavuzemo amazina menshi. Harimo Sabe, harimo M Irene, harimo abitwa ba Rocky, harimo abo ba Jihad, harimo ba DJ Brian na Jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo amategeko araharira abagarura. Yego, harabo muragarura. Urugero naguhaye ni nk'abo ngabo bakurikiranwe ibyo byabo Yago. Yego, hano bipereza byahagaze birakomeza. Hanyuma Yago ati narahunze, muramugarura cyangwa ikirego murakeka? Umuntu wese uzi ko yari postinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na Yago, amafoto y'urukozasoni, ndabasaba ko mubisiba. Guhera uyu munsi n'uwakoze ikiganiro avuga kuri Yago agikureho. Uwari postinze amafuti yavuze ayakureho, nutayakuraho mu minsi mike urakurikirana, uraza gukurikirana. Utayakuraho araza gukurikirana. Ngo Dr. aho ntabwo byumvikana. Ni gute umuntu avuga ngo abantu bangenzeho imyaka 4 ngiye ukanziza ko naje kuvuga ko ibyo bintu nanjye nari mbizi? Ntabwo Yago naza atanga ikirego.
cy'abamugenzeho. nshobora kuvuga nti muri industry nanjye nabaye umuhanzi ndabizi birimo ibyo byo. nuko byifashe rero nshuti rero zacu z'akadasohoka reka amakuru yacu tuyakomereze kuri inkuru ivuga ko igikoma cyateje intonganya mu bavandimwe bikava mu rupfu. Maniragaba Alfred w'imyaka 34 y'amavuko biravuga ko yatonganye n'umuvandimwe bapfa igikoma aramukubita arapfa. Maniragaba rero Alfred yaratuye mu mudugudu wa Nyacyonga akagari ka Kebero mu murenge wa Nongwe ho mu karere ka Ruhango. Bamwe rero mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Nyacyonga babwiye itangazamakuru ko uyu nyakwigendera Alfred wabaga iwabo yasutse igikoma mu gikombe akakinwa kigashira. Abaturage kandi bakomeza bavuga ko yashatse kwiyongeza muri umuna we na mushiki we bakamukubita kugeza ashizemo umwuka. Umukuru w'umudugudu kandi wa Nyacyonga Hategekimana Zabron avuga ko intandaro yahereye ku makimbirane babanje kugirana n'umubyeyi we ndetse nabo bavandimwe we ashingiye ku murima yashakaga kugurisha bakawitambika imbere. Ati intonganya zatangiye kuri uwo murima zikomereza mu rugo kuko Maniragaba yiyongeje igikoma, intambara ihera ubwo baramukubita kugeza apfuye. Mudugudu rero akomeza avuga ko murumuna we witwa Niyo Mungeri Yakire amaze kubona ko mukuru we yiyongeye igikoma ku ngufu yafashe itaka akarimena muri icyo gikoma. Intambara rero yararose kuko we na mushiki we bafashe inkoni bahondagura umubiri wose atangira kuvirirana, ari nabyo byamuviriyemo urupfu. Gusa bamwe mu baturage bavuga ko Maniragaba Alfred akimara gukubitwa yajyanwe ku bitaro bya kaminuza bya Butare bari naho ashiriramo umwuka. Twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nongwe tumuhamagaye niyitaba. Mu butumwa bugufi twamuhaye ntiyarabusubiza. Umurambo wa Maniragaba Alfred wajyanwe ku bitaro bya polisi ku Kacyiru gukorerwa isuzuma. Umudugudu rero yavuze ko mushiki we ndetse na nyina ubabyara bahakanye ko batigeze bakubitanya kwigendera ahubwo babakizaga. Inshuti rero zacu z'akadasohoka reka amakuru yacu tuyakomereze kuri inkuru ivuga ko FDLR yashimuse umushoferi w'umunyakenyakazi. Leta ya Kenya yatangaje ko iri gukora ibishoboka byose kugira ngo umushoferi kazi wo muri iki gihugu weruka gushimutwa n'inyeshyamba z'umutwe wa FDLR arekurwe. Kwa 27 Kanama nibwo Grace Wanzamunyawe yashimutiwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yashimuswe na FDLR. Nk'uko ihuriro Alliance Fleuve Congo ribarizwamo umutwe wa 23 riheruka kubitangaza. Umunyamabanga mukuru rero w'urwego rushinzwe ibibazo bya diplomasi muri Kenya Rosina Njongu yatangaje ko leta ya Kenya yamaze kumenya kiriya kibazo ndetse ko iri gukora ibishoboka byose Munyawo arekurwe. Yabwiye ikinyamakuru The Kenya Times ati kuri ubu iki kibazo turi kugikoraho, icyo ni nacyo natangaza kugeza ubu. FDL kandi yashimuse uriya mushoferi mu gihe ihuriro AFC rishinja yo n'ingabo za leta ya Kongo kwica agahenge kari karemeranyijwe ndetse no kuba bakomeje guteza umutekano muke abaturage binyuze mu kubashimuta, kubicira amatungo ndetse no kubakubita. Nshuti rero zacu z'akadasohoka nadusubikiye amakuru yacu, nkaba nagushishikariza gukuza kongera gukurikirana andi yacu ari buze. Nkaba nakubwira ngo niba utarakora subscribe wakora subscribe kugira ngo amakuru nk'aya meza ajya kugeraho byihuse. Mwari kumwe na Dani Dash. Ciao ciao.